Got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Umuryango w'ibwami mu Bwongereza uravuga ko icyemezo cy'igikomangoma Harry n'umugore we cyo kureka gukora zimwe mu nshingano zabo kizanye ibibazo bizatwara umwanya kugira ngo bibonerwe umuti. Jeremy Ngendakumana wigeze kuyobora ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi, ubu akaba aba mu buhungiro, aravuga ko we n'abandi bari kumwe muri iryo bari kumwe bashinze ishyaka rishya. Tangujwe ahanini n'abahora mu mugambwe CNDD-FDD, bakaba baravuyemo, barawirukanywemo kubera yuko baharaniye demokarasi mu mugambwe no mu gihugu hagati. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, imfungwa zitari munsi ya 17 zaguye muri gereza nkuru ya Makala iri mu murwa mukuru Kinshasa kubera ibura ry'imiti n'ibiribwa mu gihe cy'icyumweru kimwe. Tubafitiye n'ikinamico Urunana. Muri mwese ikaze muri aya makuru. Turi kuwa kane, itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu burasirazuba bwo hagati. Umwe mu bayobozi bo hejuru b'igisirikare muri Irani yavuze ko intego y'ibisasu bya misile icyo gihugu cyarashe ku bigo by'ingabo z'Abanyamerika muri Iraq hatari ukwica abasirikare b'Abanyamerika, ngo ahubwo icyari kigamijwe cyari kwangiza ibikoresho bya gisirikare bya Amerika. Amiral Hajizadeh ukuriye ingabo zirwanira mu kirere za Irani yavuze ko ibyo bitero ari intango y'ibindi biri imbere. Yongeyeho ko urugero ruhagije rwo guhora urupfu rwa General Qasem Soleimani wishwe n'Abanyamerika mu cyumweru gishize ari ukwirukana ingabo za Amerika mu burasirazuba bwo hagati. Ejo Perezida wa Amerika Donald Trump yavuze ko Irani yacubije uburakari. Igihugu cya Norvege cyemeye kwakira abantu 600 bajyanywe mu Rwanda bavanywe mu bigo by'impunzi byo muri Libiya. U Rwanda rwemeye gutuza abimukira bari baragotewe ahantu hari umutekano muke muri Libiya igihe bashakaga kujya ku mugabane w'Uburayi. Benshi muri abo bimukira batwaye mu nkambi z'agateganyo mu Rwanda bava mu bihugu bya Eritrea na Somalia. Minisitiri w'ubutabera wa Norvege yavuze ko hari ngombwa kudafasha abantu batwara abimukira mu buryo butemewe n'amategeko, ariko ko bikwiriye gufasha abakeneye kurindirwa umutekano mu buryo buteguwe neza. Mu Bufaransa, amashyirahamwe y'abakozi muri icyo gihugu yahamagaje indi myigaragambyo uyu munsi yo kwamagana gahunda za leta zo kuvugurura amategeko agenga ikiruhuko cy'izabukuru. Uyu ni umunsi wa 36 wikurikiranye ingendo za gari ya moshi zihungabanywa n'imyigaragambyo. Ni ubwa mbere mu mateka y'Ubufaransa ibyo biba. Umuriro w'amashanyarazi wagabanutseho hafi 9/10 mu gitondo igihe abakozi barambikaga hasi ibikoresho byabo. Abanyamategeko, abarimu, abakozi bo ku bibuga by'indege na bamwe mu bakozi bo mu bigo biyungurura peteroli nabo bari muri iyo myigaragambyo. Perezida Macron arashaka kuzamura igihe abakozi bajya mu kiruhuko cy'izabukuru babonera amafaranga ya pansiyo ya leta yuzuye kikagera ku myaka 64. Ibi akaba ari byo birakaza amashyirahamwe y'abakozi mu Bufaransa. Dukomeretse hano makuru mu karere k'ibiyaga bigari. Mu gihe mu Burundi batangiye imyiteguro y'amatora mu kwezi kwa gatanu y'umukuru w'igihugu, amatora rusange, abadepite, abayobozi b'abakomine, mu Bubiligi ho havutse ishyaka PDG Gira Ubuntu rivuga ko riharanira guhindura imitegekere y'u Burundi. Umuvugizi waryo Jeremy Ngendakumana wigeze no kuyobora ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD FDD aravuga ko batarafata icyemezo cyo kujya muri ayo matora. Mu kanya navuganye nawe maze ntangira mubaza abagize iryo shyaka cyangwa umugambwe mu Kirundi. Tangujwe ahanini n'abahora mu mugambwe CNDD-FDD, bakaba baravuyemo, barawirukanywemo kubera yuko baharaniye demokarasi mu mugambwe no mu gihugu hagati. Ubu rero baciye bigira inama bati: "Dushinge uwundi mugambwe, tuzane umuco mushasha w'ubuntu mu gihugu." Tuzane umuco mushasha w'ubuntu mu mikorere y'ubuzima bwa politiki. Waduha amazina nk'abiri cyangwa atatu? Mwarabibonye mu itangazo, sinzi ko mwariyonse ntiwari barungikira. Twarababwiye yuko turindiriye umwanya mwiza wo kubashyikiriza indongozi z'uwo mugambwe, ariko ko mu byihuta babaye barangena kugira ngo ndababere umuvugizi. Abo babagenye rero nibo nshaka kumenya ni bande, nka babiri cyangwa batatu bakomakomeye. Mwabonye mu itangazo tubabwiye tuti mu kurindira umwanya mwiza wo gushyikiriza indongozi z'umugambwe babaye baragena umushingamateka Yeremiya Ngendakumana ngo ababere umuvugizi. Mu mezi atari menshi muri uno mwaka hateganijwe amatora rusange mu Burundi. Ayo matora uwo mugambwe urateganya kwitabira? Ntiturabifatira ku ingingo, mugabo abanyamugambwe bobo n'Abarundi bazitoza kandi bazotora. Wowe uri mu Bubiligi, urateganya gutaha ngo witabire ayo matora? Gutaha kwitabira amatora birashoboka, turiko turabyitunganyamwo, kandi murazi yuko gutaha mu gihugu cyatwibarutse ari uburenganzira bwacu. Umunsi wose twabonye yuko tuyifatiye ingingo tuja dutahuka. Amatora yo mu kwa gatanu birashoboka cyane ko Jeremy Ngendakumana ashobora kuba ari mu bakandida bifuza kuyobora igihugu? Ibyo umuntu yoba yihuse kubivuga, reka tubihe umwanya. Jeremy Ngendakumana. Twerekeze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho imfungwa zitari munsi ya 17 zaguye muri gereza nkuru ya Makala iri mu murwa mukuru Kinshasa mu gihe cy'icyumweru kimwe. Umuryango uharanira amahoro witiriwe Bill Clinton wavuze ko byatewe n'ibura ry'imiti n'ibiribwa. Iyi gereza irimo imfungwa zirenga 8000, mu gihe ababarirwa kuri 1/6 cyabo aribo bonyine bakatiwe n'inkiko. Ni inkuru ya Gaius Kowene mugezwaho na Jean Claude Mwambutsa. Amakuru atangwa na bamwe mu bategetsi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko gereza y'Amakara itigeze ihabwa ibiribwa mu mezi 2 ashize, imfungwa ngo zikaba zigomba gutegereza kugemurirwa n'abo mu miryango yazo. Haravugwa ubucucike bukabije muri iyi gereza, bwicumbikiye abanyururu bakubye inshuro 5 abo yari iteganirijwe kwakira bwo yubakwaga. Ubuzima muri iyi gereza ni bubi cyane, ku buryo imiryango itagengwa na leta ivuga ko abagera ku 100 barwaye bikomeye, ndetse hakaba hari n'abari hafi kubura ubuzima. Minisitiri wungirije w'ubutabera muri Kongo yabwiye abanyamakuru ko gereza y'Amakara yahawe ubushobozi bw'imari bwo kwifasha guteza imbere imibereho y'abafunze. Yijeje ko izanakomeza kongererwa ubushobozi, gusa imiryango itagengwa na leta yo ikaba ikomeje kugira amakenga. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari mu Rwanda no mu Burundi muradukurikira ku mirongo migufi ya short waves, naho abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook Live. Hano mu Bwongereza, umuryango w'ibwami uravuga ko icyemezo cy'igikomangoma Harry n'umugore we Meghan cyo kureka gukora zimwe mu nshingano zabo kizanye ibibazo bizatwara umwanya kugira ngo bibonerwe umuti. Aba bombi baravuga ko bafite gahunda zo kwitunga ubwabo, kandi bakaba bagiye kujya bamara igihe cyabo muri Amerika no mu Bwongereza. Ntibazongera kandi no kugira icyo bakora cyerekeranye n'itangazamakuru. Ibwami basohoye itangazo bavuga ko bumva impamvu hari n'umugore we bashaka gufata indi nzira, ariko bongeyeho ko ibiganiro kuri kino kibazo bikiri mu ntango. Ni inkuru ya Johnny Diamond umugezwaho na Ari Yusuf Mugenzi. Amakuru aturuka mu ngoro y'ibwami aravuga ko bafite ishavu n'akababaro kubera icyemezo cy'igikomangoma Harry n'umugore we Meghan. Barimo kugerageza gutegura uko gahunda zabo zo kugira ubwigenge bucagase bishobora gushyirwa mu bikorwa. BBC ifite amakuru ko mu muryango w'ibwami hari ubushake bwo kugerageza kumenya uko byagenda muri iyo myifatire mishya. Ingoro y'ibwami kandi izi ko hari ibibazo biri imbere bashobora kugira, cyane cyane mu birebana n'amafaranga. Harry n'umugore we baravuga ko bashaka gukora bigenga ku mafaranga yabo, ariko abantu babateze amaso mu gukurikirana niba bazakoresha izina ry'ubwami mu kubona amafaranga. Kugeza ubu nta makuru y'aho amafaranga ku mutekano wabo azaturuka. Ubundi leta niyo ishinzwe umutekano wabo. BBC kandi izi ko hari ibiganiro byatangiye mu buyobozi bwa leta ku ngaruka z'icyemezo cya Harry na Meghan. Abategetsi bo muri Australia batangiye gusaba abatuye mu duce twugarijwe n'imiriro y'agasozi kumva inama bagirwa zo kuva mu mago yabo amazi atararenga inkombe. Abategetsi baraburira abantu ko ubushyuhe bukabije bwitezwe kuwa gatanu n'imiyaga ikomeye ikarishye yitezwe kuwa gatandatu bishobora kuzatuma imiriro imaze ibyumweru 2 ica ibintu muri Australia irushaho gukaza umurego. Imiriro y'agasozi irenga 100 iracyaka ku mupaka wa leta ya New South Wales na Victoria, izo hakaba ari intara zo muri Australia. Tugaruke ku mugabane wa Afurika. Intumwa idasanzwe ya ONU muri Afurika y'Uburengerazuba n'akarere ka Sahel iravuga ko ibitero by'iterabwoba byiyongereye mu ako gace ka Afurika mu mezi make ashize. Mohamed Ibn Chambas yabwiye akanama ka ONU gashinzwe umutekano ku isi ko ibitero ku basivili n'igisirikare byiyongereyeho inshuro 5 muri Mali, Burkina Faso na Niger kuva mu mwaka w'2016. Abantu barenga 4000 barishwe mu mwaka ushize. Umutekano muke muri ako karere watangiye mu mwaka w'2012, igihe intagondwa zashaka kwiyomora kuri Mali z'Abatwarege zigaruriraga amajyaruguru y'icyo gihugu. Ariko Bwana Chambas aratanga impuruza, akavuga ko ubu noneho intagondwa z'Abayisilamu zigenda zirushaho gusatira ibihugu bya Afurika y'Uburengerazuba, ibihugu bikora ku nyanja ya Atlantike. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango. Birashika abantu mu bihugu bimwe bimwe canke uturere bakagira ibibazo vyo kuja ku mbuga za BBC, ahanini bitewe n'uko haba hari abazizibiye. Ariko hariho uburyo bwo gukemura ico kibazo. Uburyo tuguhanura gukoresha kugira uje ku rubuga rwa BBC rwazibiwe aho uherereye ni uburyo bwo kuja kuri internet canke browser bwitwa Tor, Tor. Kugira ushire uburyo Tor kuri computer canke telefone ngendanwa yawe, jaho upakurura Tor kuri Tor Project Downloads page ku rubuga torproject.org/download, upakurure Tor Browser iboneka ku bakoresha Windows, Mac computers hamwe na telefone za Android nka Samsung, Xperia, Huawei, Lenovo n'izindi. Uburyo bwa Tor bumaze kuja muri telefone yawe, uca wandikamwo urubuga rwa BBC ushaka kujako. Koresha uburyo bwa Tor Browser wishikire ku mbuga za BBC, usome unumviriza amakuru uko ushaka n'aho imbuga za BBC aho uherereye zoba zarazibiwe. Nanone tukiri ku makuru yo muri Afurika y'Uburengerazuba, amakuru aturuka muri Nigeria aravuga ko hari igitero cyagabwe mu mujyi wa Monungu uri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'icyo gihugu ku wa kabiri. Ariko amakuru ngo nubwo yatangiye kumenyekana, abasirikare ba Nigeria batari munsi ya batatu barahaguye. Umuryango utabara imbabare Croix Rouge uravuga ko abaturage b'abasivile batari munsi y'10 bahakomerekeye. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango. Ubu rero abari bategereje ikinamico Urunana, uyu mwanya ni uwanyu. Ngurwo urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Philippe na Budensiyana bakomeje kubahiriza gahunda yo kwita ku buzima bw'umubyeyi utwite n'ubw'uwo atwite. Icyakora babangamiwe na serivisi bahabwa ku kigo nderabuzima. Ni Urunana. Ntiwari warangiza kwitegura, chérie? Sha, ndarangije, noneho ndumva twagenda. Wibutse ifishi yawe yo kwipimishirizaho? Yewe we, uzi ko nari nyibagiwe, sha Fili? Wari uyibagiwe? Kandi we uzi ko kuri iyi nshuro ugiye kwipimisha nk'umugore utwite, noneho baba baranagutera urukingo rwa tetanusi. Nyamara shahu rero, gahunda y'ubuzima yagenewe abagore batwite rwose yitaweho kandi irashimishije. Ni ingenzi ku buzima bw'umugore utwite n'ubw'umwana atwite, ndetse n'ejo heza h'umuryango. Reka nze ndebe aho twabitse iyo fishi, ubundi tugende. Tugereyo mu ba mbere. Banza witabe telefone yawe, ndumva isoma. Allo? Muraho? Muraho neza. Nitwa Isabelle, ndi umukozi ushinzwe abakozi mu kigo wandikiwe usaba akazi. Nk'uko twari twaribamenyesheje rero, twagombaga kubahamagara kugira ngo muze ku kigo muhabwe amabaruwa yanyu ajyanye na gahunda y'ukuntu muzakora ibizamini. Twagira ngo tugusabe rero kuza ku biro byacu kugira ngo ufate iyo baruwa. Ehe, ndaza rwose, murakoze. Chérie, hajemo indi gahunda nshya rero. Ngo bimeze bite? Nyine hahandi nasabye akazi, barampamagaye ngo ngewe ngo hari amabaruwa ngo ajyanye n'akazi twasabye, ngo atumenyesha gahunda nyine y'ibizamini bya interview. Yewe we sha, ni byiza pe. None se chérie, Karame. kuko numva ngiye kukureka ukijyana kwa muganga, nanjye nkajyayo. Ariko Filipo nawe ubwo se? Ndumva ariko bigomba kugenda pe. Oya chéri, rwose reka tugerageze turebe ko twabikora byombi. Rwose n'urukundo ndarushaka kandi n'amafaranga ndayashaka, ariko urabizi, reka tubanze tujye kwa muganga, ubundi uze kujyayo tuvuyeyo, sibyo chéri? Mutesi! Karame Felisiya. Ariko se mpamagara igihe naguhamagariye ntiwumva, nta n'isoni? Ndakumva rwose. Vayo none hasi nyine. Ego mana, mbese ko numva uvuga nabi Felisiya? Vayo se. Aha ndaje. Bahu, iri ni ishyano koko. Ngo ishyano? Ugiye kuzansiza wa mukobwa we, ni ishyano nyine. Niko mute, ubwo urumva nta soni ufite? Ariko se ko numva uvuga nabi, nge hari icyo nakoze? Reba uko gasa, nakubaje ni nta n'isoni ufite? Ego mana. Niko mute. Karame. Hari igihe tutakubujije? Ibiki se kandi? Niko wumvise inama zanjye na mukuru wawe Benita ntacyo zivuze? Ariko ngewe ubu kugeza ubu sinari numva icyo ushaka kuvuga. Niko mute, iyo ngeso yawe y'ubusambanyi twakubujije ukanga ukayikomeza koko. Ego mana, umbabarire, nge sinsamba na Felisiya, umbabarire rwose. Mbaye cyane sinsamba na Felisiya, nta n'isoni. Ejo bundi Benita nagufatanya udukingirizo, twari utwiki? Ndabihamya rwose, mumbabarire sinsamba. Si ikimenyetso cy'uko usambana? Oya rwose Felisiya, ako se ubundi ibyo bintu mubikura hehe? Ayinya, nyamara burya ngo umutego mutinda ushibukana nyirawagihari, kandi ngo ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Ariko se ubundi ibyo byose urabivugira iki, urabikura hehe ubundi? Mute, ubwo urakana ko udatwite? Ego mana rero, ariko ibyo uvuga ubikura he Felisiya? Ninde se wabikubwiye? Ninde wabimbwiye? Umva, ingaruka z'izo ngeso zawe mbi zatangiye kugaragarira buri wese hano i Nyarurembo. Urumva neza? Ngewe ntihakagire umbeshyera rwose. Urakomeza kubihakana mute? Ndabihakana rwose. Ngewe se barambeshyera ngo ndatwite, ninde wayineye? Umva, gira vuba, itegure tujye ku kigo nderabuzima bagupime, maze urebe ko ibyo uhakana bitakugaragaza. Njyayo se njyayo kumara iki? Ntaho njya rwose. Ngwiki? Ngo iki? Ntaho njya, nge ntaho njya. Niba udatwite kuki utemera? Mugisha. Karame. Hanyuma se ko ndeba imirimo yo gusana ahantu hangijwe n'abajura bashaka kwiba ibikoresho bya smart classroom itari kwihuta? Ngira ngo hari twashyizeho abakozi bake. Nari mbajije uriya mufundi, ambwira ko ngo ibikoresho bidahagije. Ariko nabyo birashoboka da. Okay. Noneho reka nze kongera kuvugana nawe, ndebe ko hakenewe undi mufundi wo kumwunganira. Ariko iby'ibikoresho by'ubwubatsi byo simpamya ko bidahagije rwose. Ahubwo se directeur. Ndakumva. Nubwo mbona twatangiye kugira ibibazo by'abashaka kwiba ibikoresho byo muri iriya smart classroom, hari ibindi bibazo mbona bishobora gutuma iyi smart classroom itagera ku ntego yayo rwose hano muri iki kigo cyacu. Kubera iki? Kuva mwamara kunshinga imicungire yayo, yego, hari ibibazo bibiri by'ingutu umaze kubonamo. Icya mbere ni icy'abarimu. Rwose nabonye abarimu badashishikarira gukoresha ziriya mashine pe. Hanyuma ubona ari ukubera iki badashishikarira kuzikoresha? Nyine harimo abo ubona ko nta bumenyi bwa za kompiyuta bazi pe. None urumva babugira bate nyine kandi batimenyereza kuzikoresha? Ni gute wamenya ikintu udashishikarira kugikoresha mujye? Icyo ni kimwe. Ikindi rero ntekereza ko hari abarimu b'abanebwe, kuko hari abavuga ngo kujya gukoresha kompiyuta bategura amasomo cyangwa bakora ubushakashatsi ngo bibatware igihera. Ubwo ni ubunebwe nyine no kudakunda impinduka. Urumva, niba hari ikintu cyoroshya ibintu kandi kikagufasha kuzigama igihe ni kompiyuta. Urumva Mugi? Karame. Byihorere, ubwo ibyo ndabyumvise. Tugiye kubiganiraho n'abarimu muri iki kigo tubibashishikarize rwose. Hanyuma rero hari ikindi kibazo gihari, ni uko abanyeshuri ubona bashaka gukoresha smart classroom koko, bakaza bagakoresha kompiyuta, ariko ikibazo gihari, yego, aho kugira ngo bajye mu bibafitiye akamaro bifitanye isano n'amasomo, usanga bamwe bibereye mu mikino. Abandi bibereye muri za filime z'urukozasoni. Nyumvira ni ukuri. Ubwo se urumva ibyo twabyihanganira koko? Nuko bimeze rero, ngewe narabiboneye. Orara, birababaje cyane. Umva mugi. Karame. Ibi biba inshingano zawe, ariko zigomba kuba n'inshingano z'undi mwarimu uwo ari we wese uri hano, sibyo? Gukurikirana abanyeshuri igihe bari gukoresha ibikoresho byo muri smart classroom, mukagenzura, mukareba ibyo barimo kuzikoresha. Ibyo si byo rwose, ibyo ntabwo ari byo. Mutesi, uribeshya, sinkwemerera, urumva? Ngo mbe nkujyane kwa muganga basuzume barebe ko udatwite. Umva, ngewe ntaho njya rwose, Felisiya. Nyamara urajyayo, Mute. Umva, ntaho njya. Urajyayo pe. Ariko ubundi aho mu cyumba wikingiranye, uratekereza ko amaherezo utari busohokemo? Eh? Igihe usohokeramo cyose ndagufata nkujyane. Ariko koko uranshaka w'iki, Felisiya? Ehe, ese ni ibiki byabaye hano? Ndeka, Beni, ndeka pe. Ubu njye nataye umutwe rwose. Kubera iki se, Mute? Kubera iki wikingiranye mu cyumba? Beni, iryo wavuze riratashye pe, ariko sintuza ntamenya aho ukuri kuri pe. Ye, bimeze gute, Felisiya? Ubwo uzi ko Mutesi ashobora kuba atwite? Ngo iki? Arambeshyera rata. Nkubeshyera iki? Eh? Vuba tujya ku kigo nderabuzima bagusuzume urebe ko udahita ugaragara. Nose ndakubwiye ko Mutesi atwite? Ababyeyi bose b'inaha na Rurembo so ntibabimenye? Kandi batangiye kubivuga ngo yabaye inzobe, ngo kandi icyo ni kimwe mu bimenyetso, urumva? Ubundi se wabona ruriya ari rwo ruhu rwe yari asanganywe? Umva Felisiya, ntunsetse rwose. Urabizi ko ino nkorora ingejeje aha, umva ukuntu ijwi ryanjye rimeze. Ko numva useka se, wowe urumva ntacyo bikubwiye, Beni? Umva nkubwire, Felisiya, ibyo kuba yarahindutse inzobe rwose byo nzi impamvu yabyo. Ngo? Hi, erega Mutesi amaze iminsi yisiga amavuta yamutukuje, ya yandi bita mukorogo. Ye, burya Mutesi yisiga bene ubwo burozi? Cyane rwose. Nawe ibyo kuvuga ko atwitebye rwose nanjye ndamuhakaniye. Yego rata, mvugira Beni. Ubwo se uramuhakanira ushingira ku ki wowe? None se Felisiya, umukobwa yaba atwite akajya mu mihango? Mutesi uyu munsi si uwa kabiri ajya mu mihango ra? Uravugisha ukuri, Beni? Cyane. Ariko si ibi bishoboka bite ko tugiye kumara iminota 30 uyu murongo wacu utanyeganyega koko? Aha njye nari nicecekeye, nanze kuvuga wa mubyeyi we. Do, ntimwansanze aha? Ye, wa mugani uyu mubyeyi twahamusanze, chéri. Na bariya bose, Dore uriya mudamu uhetse umwana, ntubona ko ari we uri imbere y'abandi? Ntiyigeze anyeganyega aho ari pe. Ibi bintu ntibyumvikana rero. Kandi uriya mugabo n'ubushize nabonye atita ku bantu rwose, Ariko uzi n'ikindi? Ngiye kumushikuza kiriya gitelefone arebamo, nyijugunye hasi rwose. Ariko chéri, uramenye. Oya, iyi ni imikorere mibi rwose, Iyi se niyo mitangire myiza ya serivisi? Ni gute umuntu aza kwa muganga akamara amasaha ku murongo ategereje? Iyi mikorere yo ni mibi rwose. Ngiye kumubwira ko atari byo rero, Guceceka nibyo bituma akomeza kudufata nk'aho tudahari, Uruze ko ariko hari amabwiriza ya minisitiri w'ubuzima abuza abakozi kwitaba telefone mu masaha y'akazi, uretse ibirebana n'akazi byonyine. Ai, nyabuna udakoma rutenderi, Uzi ko noneho no kubakira yaba atakibakiriye, akaba yabakira nyuma y'abandi? Ngaho da, yewe, icecekere hato bitamutera umunabi, n'abo ashoboye kwakira akabakira nabi. Oya, ibise nihatagira ubimubwira ko adatanga serivisi neza, azamenya ate amakosa ye? Chéri, wakwihanganye koko. Ariko chéri, ubwo uyobewe ya gahunda yindi mfite? Urayiyobewe? Yego, irahari. Ariko se twabigenza dute? Uragira ngo sinze kubura amahirwe yanjye? Oya. Umva nkubwire. Reba uko wabatelefona maze ubabwire ko uza kuhagera utinze basi. Ariko ubwo uzi ko nari ngeze ngo ntiwambonye na di? Reka reka, ubwo urumva naguconga atamba ngo sinakubonye, Stefa? Narengeze ngo niko biri da. Oya rwose, ntibyashoboka. Ubundi se ko wihuta cyane, werekeje he? Nyine ngiye hari hakurya kuhareba umuhinzi. Kuki? Kureba uko ahinga se? Ngiye kureba umuntu uzamenyera wa murima yewe. Mbese nari numvise nabi. Naho ubundi warakoze da, ubu ngiye gutangira guhinga hariya hantu wampaye. Yego nibyo. Ariko rero Nadine, Karame. hari ikintu ugomba kwitondera. Ikihe ngomba kwitondera? Yego, naguhaye uburenganzira bwo guhinga hariya hantu, ariko ugomba kubikora ku buryo bitakurura ikibazo hagati yawe na Nyiramariza. Humura Stefa, ntabwo ndi umwana. Ahubwo Nadi, Aho bishoboka ugomba kwirinda kujya uhura n'uriya mugore. Aho ubonye mugiye guhura rwose, ujya ushaka ukuntu uca indi nzira. Ariko se ubundi Sitefa, bite byawe ko numva ukomeje gufata Nyiramariza nk'amata y'abashyitsi, n'ukuntu yagutesheje agaciro akaguca inyuma? Ariko ubundi we ntiwari wamenya abo bagabo bajya baryamana nawe? Reka, ariko burya kwari ukubeshya. Ngo iki? Byari ibintu Nyiramariza we yabaga yahimbye. Ngore? Kugira ngo mbese anteshe umutwe. Gahore. Ariko nakoze iperereza rwose, nsanga atari byo pe. Nta nshuti y'umugabo yigeze rwose. Mva mbese, ahubwo umuhanzi yaramaze kuguhurika neza koko. Ubwo ibintu nk'ibyo ubyemera gute koko, Sitefa? Ko nigenzuriye ra. Wagenzuye ute? Mva, Nyiramariza yarakurangije neza neza neza. Uranyumvira di, ngo yabaga yakubeshye ngo ute umutwe. Niko bimeze da. Umva Sitefa, niba utemeye ibyo nkubwiye, njye mpizo nshingano ngende nkunekere, maze urebe ko ntazaza nkuzanira ibihamya kandi bifatika byemeza ko Nyiramariza afite inshuti z'abagabo aryamana nazo. Nadine asubije Stefano mu gihirahiro. Ubu se Stefano arakora iki, areka iki? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC ku wa kabiri no ku wa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho, andika ijambo "Ikinamico Urunana Official", maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho ni ukwandika ijambo "Urunana". Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana twumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa 1:30 za mu gitondo na saa 11 z'umugoroba kuri BBC. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu ikinamico Urunana. Mbere yo kubasezeraho, nabibutse ko mu makuru twabagejejeho twababwiye ko Jeremy Ngendakumana wigeze kuyobora ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi, ubu akaba aba mu buhungiro mu gihugu cy'Ububirigi, avuga ko we n'abandi bari kumwe bashinze ishyaka rimwe, nako ishyaka rishya, umugambwe mushya. Iyi nkuru mwagize icyo muyivugaho ku rubuga rwacu rwa Facebook. Path Bero Alex aravuga ati: "Ariko se umubare w'imigambwe cyangwa amashyaka ya politiki muri Afurika babona ariyo dukeneye kurusha gushora mu guhanga utuzi ku gushora imari no guhanga utuzi ku banyagihugu, kubona ko aribo benshi banakeneye akazi?" Naho Jean Marie Chimara akavuga ati: "Emwe Abarundi, ndabona twirukira imigambwe." Jean Baptiste Ambassadeur Barozi akavuga ati: "Aho kugwiza inganda bagwiza imigambwe." Indi nkuru mwagize icyo muvugaho ni iya Irani, aho umwe mu bayobozi bo hejuru b'igisirikare muri icyo gihugu yavuze ko intego y'ibisasu bya misiri icyo gihugu cyarashe ku bigo by'ingabo za Amerika muri Iraq atari ukwica abasirikare b'Abanyamerika, ngo ahubwo cyakigamijwe cyari ukwangiza ibikoresho bya gisirikare bya Amerika. Amiral Hajizadeh ukuriye ingabo zirwanira mu kirere za Irani akaba yavuze ko biriya bitero byari intango, ko hari n'ibindi biri imbere. Jacob Iradukunda avuga ati: "Bumvikane cyane gusa, hanyuma Trump areke kuguma acokoza ibindi bihugu, bibanire mu mahoro." Muhamed Ndikumana Muhamed akavuga ati: "Amerika ifise akigenzo, ntibitwaze ko bakomeye, burya nabo batagiye buhoro nabo byabakomerana." Emmanuel Mutwe w'Ingabo ati: "Turishimye, tunejejwe n'Imana mu mutima." Ati ubwo ati kubera ko Irani na Amerika basa n'abari mu kugenda bumvikana gahoro gahoro. Indi nkuru rero twababwiye amano makuru yacu nuko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imfungwa zitari munsi ya 17 zaguye muri gereza nkuru ya Makara iri mu murwa mukuru Kinshasa, bikaba ngo byaratewe n'ibura ry'ibiryo n'ibiribwa. Iyi gereza ikaba irimo imfungwa zirenga 8000, ariko kimwe cya gatandatu cyonyine hakaba aribo bakatiwe n'inkiko. Hano makuru yarahagarariwe na Prudence Nsengiyumva, umwumvaga ni Jacques Niyitegeka. Mwakoze cyane guhitamo BBC Gahuza Miryango. Muramukiho. Come on.